Mukobwa yisubiye ariko buriya nyine mu bakozi ugeragera amata, ntabwo natwe twa ako gasore batangiye kutuvuga nabi. Batangiye kuvuga ngo twirukanye umukozi kubera amata, arabona byumanye. Ahubwo mwishimiye, ndabona mwishimiye cyane, Imana Uyu ishimwe. mukobwa akora neza kabisa. Ewana, imirimo yose ni urabona uko umwana wacu amaze gusa, maze kubyibuha rwose, Wowe ntacyo. ujya undebera, ujya undebera. Reka reka, uriya mwana ni uwanjye, reka. Aho ubundi abandi bajya bareka. Hey, abandi se gute? Nyine tubireke, nagukoza. Chérie, nawe rero hari akantu uri kumbaza, hari akantu. Ariko umugore aba ashaka guteza urugo umugabo we mufata, niba umukozi aba ari mu rugo. Icyiza ni uko twebwe bitazagera mu rugo rwacu. Reka reka reka. Naho iby'abandi Ubona ugiye ntabwo ndakwizera. Zirupata n'umukozi. Reka reka reka. Ndakwizera, ntabwo Wapi, wabikora, mugabo mwiza. Oya, ntabwo. Imyaka yawe nyine kigiye kugeramo ukuntu. Urenda kunkorera isabukuru? Cyane. Yego, bana yanjye, ndakwemerera nawe. Hari n'akamodoka natumije hanze. Ndashaka kuzagapfundura kuri ya munsi. Rero naricaye rwose navuga ati nkama nk'umugore wanjye n'uburyo amfata neza. Urumva bindenze. Oya mama, noneho reka nkubwire, iriya tariki ikimara kugwamo gutya, akamodoka gashya, abana fresh, njye nawe ku mazi, byemera ukuntu nyine buri abantu mu mazi baba bameze. Yes. Shakira ururabo rw'uwo munsi. Bakari ako kantu, yes. Ako. Reka njye kureba rero mu gikoni ukuntu bimeze. Imbere urasiyo burya bwose uzi ko nkunda. Cyane. Urankunda. Ndagukunda cyane. Nawe mugore, reka mu bagore bose naraguye, niwo mugore wanejeje, niwo mugore mwiza. Mva se nkubwire, ubwo uzi ibintu urambwira. Uriya se wari uri ahangaha? Burya bwose njye ntabwo nari nzi ko unkunda kuri uru rwego. Ibi bitumye nanjye ngo siwumvaga ko mvuga mbica hejuru, mbica mu mayanya, mvuga mvugira mu migani. Za nyabana za gasangi. Uriya mugore ibintu avuye ahambwira ngo ejo bundi ngo yanyuze ahangaha ngo aje gusaba amazi, ngasanga uri kumwe n'umukozi wawe, ngo uca inyuma, ibintu byinshi no kugira ngo adukomanishe imitwe mva ahangaha. Rero madamu, niyo mpamvu abantu iyo babanye neza, ibi aba yumva ko yaza akabivuruga akabijyamo byinshi. Niyo mpamvu kambonye n'isoni nyinshi. Gahita gataha. Gahita kagenda. Nyina nanjye ndagahishira. Buriya rero uzi impamvu yumva ibibazo biri iwe, akumva ko byajya ku bandi. Ni inshuti nziza rero, buriya inshuti mbi nawe izirika ari nziza, iri ngo ihene mbi nawe izirika aho mugani. Tujyeho umuntu ukazana ibibazo, we yaramuzanye, ubundi yaragamije igihe kimuzanye. Eh? Icyari kizanye neza. Uriya muntu, wibuke uriya mugore, wibuke ko twirukana uriya mukozi, wibuke ko yongeye kugira undi akaba ubundi nibyo byari bimuzanye, cyangwa hari ikindi kintu cyari kimuzanye? Tekereza kabiri. Buriya ntiwabona ari amwe mu mayeri yo kugira ngo ajye abone uko aza buri munsi muri uru rugo kumva amagambo. Birashoboka. Adusenyere. Yego. Icyiza rero isuka. Yego. Tumwihorere, amabwire tuyareke. Icyo dupfa ni uko wambwiye ko umukozi agenda neza, kandi nanjye Umukozi we nta ndabibona kibazo. yisubiye. Gusa ikindi kintu wakubwira, azi kubaza uriya mukobwa, azi icyo apanga n'uriya mugore. Ikindi, abagore bo mu rugo rwanjye, saa sita niba niryamiye, iby'amazi n'amazi twayafunga, kuko amazi nyishyura amafaranga yanjye. Nta mpamvu yo kuvuga ngo ubugore bwa hano buri munsi buza buzanywe n'amagambo. Nk'ubu iyo biza kuba ngombwa hakaba hari akandi kantu tutari kumvikanaho neza, wari guhita uhera wuririra aho ngaho ukumva ko ari byo. Ndaje muhe gasopo ashingukire ku rugo. Cyane. Ajya amenya ibyo. Okay, rero ara Chérie. Mabuja. Chérie ninde?